Nsigaye natetse imitwe. Eh. Ngo ndi umukomisiyoneri. Eh. Ubu nuvuga ngo nshaka amazu, none ubu umuhinde bamuhaye nimero yanjye, dore bamuzanye. Eh. Niba marashaka inzu, iyi nzu mwo turayicira, ngwino nsemurire wumve. Eh. Halo. Ebana bosi, inzu kabisa ndayifite, mfite inzu nzima irimo umuriro, irimo amazi, byose nayo ndayifite rwose, nziza cyane. Bite bite, sawa, ndaje tuvugane. Twaraburanye, akazi karantwaye. Mbonye uturuka hariya hepfo, sinzi ibintu wareba. Ah, mba ndi gushakisha hariya hari ku isoko, buriya mo ndashakisha umukiriya. Ni kwawe se? Reka reka. Eh. Cyangwa umukomisiyoneri wemewe neza cyane rwose. Nkaba hari akazi ushobora kugurisha ubuze umuntu ubingiramo. Ibyo ni iminota abakiriya mba mfite aha, mbega uko ubona ibishyimbo bakubita ku mbuga, uko ubona ibishyimbo, mbega nawe nakubeshya, untumye umukiriya niyo afite amazu 10. Mbese Genda bakuraza. ibi bintu bifitiye ubushobozi? Jewe n'uburambe, ahubwo usibye n'ubushobozi, imyaka iyo 25 nshaka amasoko. Bimwe byawe, Jewe ntumbeshye. jewe cyo kere. Eh. Ubu numva ngo hari inzu ebyiri ziri Rwamagana, ziri mu Bugesera, urumva iyi nayo dore ubu yitambitse mu nzu ya kane. Hari umuhinde mfite ushaka kuva hanze, arashaka inzu dore iforomye nk'iyi neza, ubu niwe maze mpamagara hanze bwite w'umuhinde, yantumye inzu irimo umuriro, ifite amazi, ikoze, ifite igikari, imeze neza, iri ahantu ku muhanda. Noneho Ubu ndayifatisha wese, harya iriya yo kwawe nawe se urashaka iri ku kuyigurisha? muhanda, umuriro urimo, amazi, nta kibazo gihari. Ayayaya. Ibikorwa remezo byose nta kibazo. Ewe, iyo gahunda nayambariye. Aka kazi nkamazeho uburambe, ni ibintu nkora bampemba 100,000 yo biterwa, ariko none icyo nagurishije, hari aho ngurisha make muri za magana, ariko iyo inzu yawe ugeze nko muri miliyoni 5 zingahe, ugomba kunkubita 500 yanjye. Hari n'aho ngurisha muri za miliyoni 10, 20. Abakiriya mba ndi nabo ari abahinda, abakenya, n'abarabu. Njyewe cyokere ndashoboye, aka kazi narakigiye, ntabwo nta n'impamyabumenyi. Cyokere rero, reka nkwereke ukuntu tubigenza, sibyo? Noneho wowe mu kanya nka saa 8 uze kundeba. Saa 8 waba uri mu rugo? Ndaba ndi mu rugo. Nanga muntu wica gahunda, ugasanga nta gahunda afite yo gutanga boro. Ndaba nicaye mu rugo, uze undebe, ndaba ndi kuri iriya nzu. Umubuso bwayo bo, cyambere icyangombwa cyayo? Ndagifite. Umudamu wawe murabyemera nta Nta kibazo kibazo? rwose. Nawe ufite gahunda yo kugurisha? Arayifite pe. Ubwo icyo gihe cyo mba nshaka ni wowe nyir'urugo, icyangombwa cy'ubutaka cyangwa UPI. Eh, Ehe. byose ndi nabyo. Uri nabyo? Ubwo harya afite abana bangahe? Ni babiri. Babiri, harya si batora? Ni bato. Abo nta kibazo Nta kirimo. kibazo kirimo. Ubwo jyewe ndaza saa 8 na Saa 8 madamu ahari zuzuye, ntangira n'abamari. akazi. Eh. Hari undi mu muganda ushaka kuva ngo mu Buganda kibazo, agatura ugiye inaha, vuba. we nahita amwereka iyo Ubwo kwawe. turaza Sawa, ntacyo turajya gusubira. kubona. Ah, gira vuba nyine. Gira icya mbere ni uko ungurishiriza ahantu amafaranga, komisiyoneri, nta kibazo, ugenda uhabagire. Icya mbere ni uko ndi buhatange, ibindi byo biroroshye cyane. Ndebe iyo nzu bavugana ngo amazi, mazi uko mazi. Se iki gipangu burya wambwira ni iki ngiki? Ariko Ni ahangaha. urabizi? Wahabonye umuriro? Wa mugande navugaga ntabwo yahashobora, ahubwo wa muhinde nanjye guha haruguru hariya kora no ku gipangu nta kirimo, ariko urabona jardin zirimo. Ndabura. Iyi jardin yonyine ubu miliyoni 3 nahise nyizibarira ku muhinde, ahubwo aho 500 ugomba kuyarenza pe. Sha ufite ni awa na hano harimo. N'aha harimo hose. Yewe mpita ntajya nkatera intambwe. Dore n'ikivaze, urumva wateramo indabo bikoroheye. Ubonye? Niko. Dore ivaze hano, uva uyirebe neza, ahangaha uzashyiramo ururabo, nta kibazo rwose. Oya, ku muhinde bino rero nibyo abashaka, ashaka we bwite no kureba ibindi bintu, ashaka inzu yiyubashye, ifite igipangu, ifite jardin nk'iyi naziranye muri zo nizi. Kugera hariya hepfo urabona hose ko ari ahantu hagari. None se tutabeshyanye, aha hose ubu uri gushaka amangara? Utambeshye pe, na ubikoresha ukuri, aha hose ubu urashaka amangara? Ahangaha rero urabona ko hanangoye, urabona ko ahantu rwose haramvunye. Harakuvunnye kabisa. Dushakamo nk'10. Miliyoni 10 ko ari amafaranga menshi, ntuzoye mwanzi we, ni nyinshi kabisa miliyoni 10 muri iki gihe. Kandi urabona ibintu by'iki baba bari guteza, urabona uyu mwaka uri kurangira, amabanki bari gukora muri iki gihe amafaranga aba yarabuze, byanga bikunda amaplafond arimo, amarangi, ko ibyo byo ntibyabura kabisa, yararangiye. Ariko aha nibura amafaranga baguha nibuze ntabwo bajya hejuru ya miliyoni 5. 5? 5. Harya uvuze ngo iyi jardin ngo ni miliyoni zingahe? 5. Iyi jardin nyine erega ni ugutaka yega, ariko we yazabara aha agaciro, icyo bita abagena agaciro. Ubwo rero byose hamwe nabikubiye hamwe nibura wenda 5,000,000. Uwo muhinde nahita muyobora aha kuko azaza ejo muri kuri 20. Ndakeka bizaba ari ku wa gatanu. Yangeraho nko ku itariki zingahe? Kuri 20 azaba ageze mu Rwanda, ubwo azaba ari ku wa gatanu byanga bikunda, buriya azarara muri hoteli ku wa mbere. Wowe uzamuze nawe. Jewe nivuganire nawe. Wivuganire nawe. Mbega ubwo muri make ashaka kwinjira mu timu y'abakomisiyoneri. Oya. Ekipe. Njye nzivugana Nose urumva nawe. ninguhuza nawe, okay ngaho mpereza. Mpereza ngo 500,000 ubundi Ese ubu nguhuze nawe. ndayaguha se ubwo wowe? None se ubwo uri kumva muri make Nzakwishyuraho umuntu shyira wese. Wowe ntushaka ufite gushyira ku ikibazo? isoko se? Ajye nzaguha. Ushaka gushyira ku isoko ariko. Icyokere Umva nyine ngusobanure. Reka aka ni akazi dutanga n'imisoro n'amahoro. Wari uzi ko ubukomisiyoneri dusora? Dufite amafaranga dusora. Ariko Ubwo nyine rero nzagashyiramo, urumva, si byo se? wowe urambwira uti jewe inzu yanjye ikeneye. Ni ukuvuga ngo byanga bikunda. Ugomba kumbwira ati inzu yanjye ikeneye aya 100% bitarenga. Nkagenda nkazana umuhinde akaguha amafaranga yawe, jye nijye ncira nawe. Ukajya kubona ukabona amafaranga yasukumwe kuri konti yawe. Nta kindi tuvugana jyewe uvamo. Naho ibyo kuvuga ngo nguhuze nawe, Ubwo wabyanzuye ubwo urumva neza. nawe Ubwo wabyanzuye n'eshanu. nawe wambwira yego ntago nagira. Ariko Sawa, cyocye tutaruhanyije. Nta kibazo, 7 ndazemera. Bazaguha 6,000,000. 7. 6. 7 urumva? Ugeze umva nkubwira ngo 9. 7 rwose nanjye nawe ugira 7. akantu ubonamo. 7. Ariko ubwo ni ukuvuga ngo muri izo 7 nakubwiye ugomba kumpemba 500. 500 niko manzi. Saba noneho jyewe ubwo kuwa gatanu umuhinde azarara mu Muri Rwanda. 7 hakurikiraho 5 zawe. 7 sekisa zawe. Ubwo muri make kuri konti yawe uzajya kubona ubone hariho 6,500,000. Nta kibazo. Sawa. Reka ngende ubwo naho iyo tariki. Bimeze. Yeah. You are this district Ngoma. District Ngoma. Yeah. Gutya you are mental. Yeah. Stand. Are you measuring the I street go. man? Yes. You are stand up. 10,000,000 madolari. Dolari ni gapi? 10. Unataka dolari? 10 madolari. Madolari. 10. Yeah. Unajua kusoma dolari? Yes. Is it this? Yeah, bien joué. Ah, no, Merci no, no, beaucoup. no, no, Bon. Yes. Faranga ni ngapi? Right, ngapi? Ni yes. You have to find Kuna, the translation. what? No. Kuna dolari 2 zonyine. Sigara dolari 8. Dolari ebyiri? 8 zonyine. Dolari 2 Yes, kwa sana inzu dolari. iyi ngiyi. 10 kura 2 zonyine. Saga. Kuri aho ni imwe. Akante. Semuzi ansemalu. Sigaye natetse imitwe. Ngo ndi umukomisiyoneri. Ubu nuvuga ngo nshaka amazu none ubu umuhinde bamuhaye nimero yanjye dore bamuzanye. Wicukire. Urabona arashaka inzu, iyi nzu mwo turayicira, ngwino nsemurire wumve. We have to pay 5 million for this house. 5 million. Yego. Ndashaka kuvuga ngo 5,000,000. 5. No. Nshaka 10,000,000 madolari. 5 million Rwandan. 10 madolari. 10 million. 10 million. 10 million. Rwanda ni 10 million Rwanda. Yes. 10 million Rwanda. Yes. Udolari. Yeah, I do know. Yes. Dolari. No. Yeah. Rwanda. Rwanda. So I will pay you. Yes, yemi. Arayemeye. Yemi. Arayemeye rwose. Amafaranga. Aho. Arayemeye. Arayemeye. Manzi. Cyocye. Waramutse. Aramutse neza. Komera cyane. Wambonye ariko. Komisiyoneri je ndi ufite uburambe bw'imyaka 20 niyo. Wayabonye kuri konti? Ayabonye. Sawa rero. Wakoze cyane. Pesa, gira icyo rero nkore mu ntoki. Jora nibyo mbashaka. None nubizize kandi. Nanjye nawe nategereje kwita isoni kangumya kureba hose kuri za momo he. Nta kibi gisigaye rwose. Ubwo se kwimuka uzimuka ryarira? Cyocye. Uzimuka ryari ubwo nibyo ndi gushaka. Ndarara nimutse. Uyu munsi wamaze gufatisha aho ugiye kwimukira. Kare cyane nabira. Ubwo rero umuntu agenda uyu munsi simbizi naho ugiye gutura niba wajya za Remera wajya za he. Nushaka kujya mu Busanza. Ejo ni ibyawe ujya gusanziriza. Ahubwo nyine hari ikintu nashaka kukubwira. Kagira Imana nanjye nicyo nategereje rero kunkora mu ntoki. Nyine nagira ngo nkubwire ngo wakoze cyane. Nyine ndabizi ibyo gukora byo bose bahita banshimira barabanza bakanshimira bakagira ati gute se gute nyine. Nshaka ya mafaranga nyine. 500,000. Aka nakunda. Amafaranga se 500,000. Ntayo mfite man. Aka kazi ariko utagakinisha muvandi. Jya kundega. Ko nguki? Mbwiye nguki? Jya kundega. Jya kukurega. Nta mafaranga agiye ndi buguhe jya kundega. Urumva? Jewe cyokere je nkurega. Wowe icyokere nyine. Ariko ubwo umuntu ukinisha uramuzi? Ndamuzi. Ariko uzi ko ibi Siwe bintu ari cyo urugaga, uru ni urugaga rw'abantu bikorera bihangiye umurimo, twebwe turabakomisiyoneri. Mwaramaze. Wewe nini? Mwaramaze. Wowe wambura komisiyoneri. Utangiye kuvuga igiswahili se? Wowe jewe n'igiswahili n'umuhinde namuzanye hano mumurikira inzu Ni mubwire akazi kawe nyine warakoze, nagushimiye. Narakoze jewe. Ndetse nagushimiye nyine. Injiji zizahoraho kandi ntizizabura kwitwa injiji, n'abahanga bazahora bitwa abahanga. Ubu niyo mpamvu iyi telefone ayo tuvuganye yose arimo uko unyambuye si 500,000 wari wemeye. Ubwo bwite uranyambuye, ubu pepe uraburaburije. Ase ubundi iyi mifuka ubu nta mafaranga arimo? Wayajyanye. Ubugabo bw'ububwa nk'ubu ngubu buteza ibyabwo ukabura n'ayo Yageze kwishyura. kuri konti rega. Arawe. Jyana ayo ngayo. Jyana akakubitwa n'inkuba zapfa utyo. Ndaje ariko ndakurega sha, ntabwo bigarukira, ntabwo bigarukira aha ngaha. Yego, ujye kunywa agafantasi. Ntako nshaka, ntako nshaka. Nako ariko umenye ko bitagarukira. Nta kundi nyine ntabwo genda. bigarukira. Ay, ay, ay. Genda Dufite nyine. abaduhagarariye. Harya ngo ugiye mu Busanza? Eh. Nushaka ujye mu Bumenemayini, nayo yawe azakura. Sawa nyine, Kandi genda. ntabwo wanyambura sha. Eh. Ntabwo Uzanyica wanyambura. uzankoraho iki? Ndaje turarebana n'igisaka nzajyayo.